Umudogiteri yagize ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe, hanyuma bamujyana kwa muganga i Ndera. Hashize igihe gito, yumva yakize arashaka gutaha ngo asubire ku kazi. Nuko bamukora isuzuma ngo barebe niba yarakize neza. Nuko baramubaza bati, umuntu aramutse arwaye umutwe wamuha uwuhe muti? Ati namwandikira paracetamol. Bahita bibwira ko ashobora kuba yakize, nuko barongera baramubaza bati, ariko se haje urwaye umwijima we wamukorera iki? Ati namwandikira buji. Nawe nabyanze nkamwandikira itoroshi. Yakomeza kuremba nkamwohereza muri elektrogazi.